kagira gutya noneho ba turukanire ya setting imwe yo kuvuga ko umuntu w'umunyamahirwe umuntu ugomba kugira icyo ageza mu muryango nge ndavuga uko gye njya mbyita ni umuntu wabaye muri ziriya gereza z'ibitekerezo nge nta nubwo mbyita ishuri ishuri ni isi yonyine ubwayo ni ishuri ubwari ziranemera ko ari gereza z'ibitekerezo ufungirwa mukagenerwa ibyo utekereza bakagutegeka ibyo ugomba kubika mu mutwe n'ibyo utagomba kubika bakemera ko rero umuntu uzajya icyo ageraho umuntu uzajya icyo ageza mu muryango nuwafunzwe guhera ku myaka wenda guhera ku myaka 12 ya kuzamuka ubwo ahera kuri rwa papuro rwa diplome rw'imyaka 12 n'izindi gereza so kuba byahiriye ni amahirwe ye it's okay ariko abo bindi bihugu ubona bareba Kenya reba u Rwanda reba handi urabona hano muri Kenya abirirwa bakata imboga uramubona uryamanye akakubwira ngo yize masters ariko wamubaza kwahe wahise ugaruka muri ibi ngibi igihe wari urimo urakoronizwa mu bitekerezo ufunzwe muri ya myaka yose afunzwe mu bitekerezo mu byo wakubwiraga harimo gukata imboga wapi kubera icyo waje kuzikata akakubwira ko yasanze asa n'uwagiye kure y'ukuri kw'ibiho kandi akakubwira ati izi mboga zirimo ziranyinjiriza izi mboga zirampa ibi ngibi ugatekereza niba izo impano yawe yari gukata imboga iyo ikata ya myaka yose wataye muri bwa buroko bw'ibitekerezo ubugeze he niba ari uwo mukinnyi w'umupira mbese barakubwira ngo ni ibintu badushyizemo banza ugenda ufungwa iriya myaka 12 mu bitekerezo ubone kuza byibura ubone kugira ikindi kindi ukora hari uwateguye biriya bintu niwe agiye ashaka kuzigaho nkanibaza igihe kinini nkora n'ubu nkorera ubushakashatsi n'impamvu yabyo we hari impamvu yo gutegura biriya bintu hari impamvu yo gutegura ngo iriya myaka 12 n'imisago ubanza uyu mare haraha hari uwabiteguye biriya simpuwe sinafe hari impamvu irimo kukwamburwa uburenganzira bw'ururimi rwawe irimo kukwamburwa uburenganzira bw'imico yawe sinabanyamurenge gusa n'abandi bose hari imyambarire hari ibiki byose byaciyemo hariyo bigatuma rero aho ngaho twebwe abanyamurenge ikibazo kigihari turazitiwe bya hatari turazitiwe ubu ushobora kuba niyo akiyumvamo impano ya komite ariko se ndayihera he urajya kuyivuga kubwire ngo se ngo hari ikintu wageraho utagira rwa rupapuro rwitwa diporome iyo ni setingi mbere yabanje kujya mu mutwe bababwiye ko inzira yo kubaho yose yose ica muri rwa rupapuro kandi iyi si imana yari iduhaye twese nuko bagiye bakibeshya nyine bakakira ko bariya bantu ba rura ruhu rumeze kuriya ibyabaturutsemo n'ibivamo bisa n'aho ariryo zingiro ryo kubaho bakemera nk'aho ari abantu bakubwiye muri amerika ba keke turabakiriye inshuti za Jonathan TV show mwese aho muherereye tubahaye mwaramutse aho bukeye abandi tubahaye mwiriwe bitewe n'ibihugu abantu bagiye baherereyemo ku isi n'ubundi rero ni Jonathan TV show tugarukanye kugira ngo tubagezeho ibiganiro byacu dusanzwe tubagezaho murareba rero ko turi kumwe n'umutumirwa wenda hari bamwe bashobora kuba baramubonye hatandukanye ariko wenda hari n'abandi bataramubona rero turasabaye ko umutumirwa wacu yashobora kutwibwira kugira ngo abatamuzi babashe kumumenya murakoze amazina nitwa Rudasobwa Espoir ndi umunyamurenge mvuka mu Basinga umunyamurenge mvuka mu Basinga Espoir karame mu rugo se ni hehe mu rugo ni mu Rwanda niho navukiye navukiye mvuka muri abana bangahe mvuka muri abana bangahe tuvuka turi abana batandatu yes si bake numva murusha bo mu rugo abahungu batatu n'abakobwa batatu wawa numva basaza ntako batagize ngo umuryango ba wagure Espoir karame wenda kubatakuzi hari ahantu waba uzi muri Congo nubwo wavukiye mu Rwanda aya kereka aho nabaze se ni hehe nageze Rusizi cyakora ndeba hakurya ndeba hakurya ibindi ni ukumva history wicaranye n'abasaza be bakakubwira life yaho uburyo yari imeze bakakubwira ubwiza bwaho ko ari ahantu
bataguragaho ububaka bataguragaho bahinga bataguragaho baragira ya kumva na hantu nyine ibitekerezo bya guhatiye kwifuza kuzahagera ko umuntu wavukiye mu Rwanda habe nabari hano umubwiye ngo haba hahantu aka kanya ndashobora kuguraho ububaka uragira uhinga utera imbuto yakumva ari igitangaza muri isi hano turimo akanya ariko iyo kuri gakondo ngo haracyabaho none wahagaze hari Rusizi urangiza hariya mu bashi za Bukavu waba warabashije wenda kubana na sogokuru kugira ngo nyine ni wowe barakubwiye ayo mateka nabanye na sogokuru cyane wowe wabanye nawe y'u Rwanda utarabanye nawe muri Congo ngo aza kujana kuragira urumva utarahombye uzuhagirira amatsiko se cyane njya mpagirira amatsiko nkahagirira n'imigambi kabisa nsaba amatsiko gusa nkahagirira n'imigambi n'ibibazo byo kuhibaza nko kwibaza nk'ubu bakubwira benshi barakubwira ngo abanyamurenge dufate n'abari hano muri Kenya bararuta abasigaye iriya waraba ari mu Rwanda bari hehe kandi buri wese wamugeraho akakubwira ubwiza bwaho ukumva abasaza uko agenda akakuganirira bamwe mu basaza sintinya no kubivuga baranatugaya nk'urubyiruko n'abandi nk'abakuru bacu barasigaye hano kwa nini mutarwanira ubwigenge bw'iwacu mwumva ngo urabyutse habe n'ugiye kugira icyo ageraho afite inzara ya Amerika ukaba wakicaranya urubyiruko igihumbi rw'abanyamurenge wavuga imigambi yabo ugasanga nta mugambi umwe uri umuntu umwe uvuga ngo nge ndashaka ko mwadutera inkunga tukajya umurenge mwadutera inkunga tugafata imyitozo niyi tukajya gufasha abari buri wese kumva arakubwira wakikira nkajya Canada Amerika nkibaza ngo ese iherezo rizabirihe kugira ngo ahantu hongere kuba haba safe aho ntituzaba nk'abisiraheli ku buryo n'abazataha nk'ubu ndikumva ngo abari aka kanya 99% si gakondo ni abagiye bavukira mu nzira abagiye basanga mu nzira akabakurikira niyo bitirirwa igihugu aka kanya kibaza ngo si abanyamurenge haracyariho ngo nakiri icyizere ni gikeya ni 10% by'uko hari ugutaha kubera ko urareba mu kanwa barabikubwira ariko wasa n'unyuze inbox kwinjira mu migambi kumva dufite inzara za Amerika dufite inzara zo kubaka hano ariko inzara hari ahantu kumva ntikiriho n'uwirose akakubwira ngo ibyo bintu bitekereza gute ubona biterwa n'iki mbona biterwa no kurarikira iby'abandi kandi abanyarwanda barabirenze baravuga ngo kimuhana ngo kaze imvura ihise abandi urareba dufatira urugero nko kuri Excellence Kagame yari ari muri Amerika ryari ariko aravuga ngo rikamanuke njye kurwana njye kuba mu Rwanda njye kurwanira kuba mu Rwanda ntiyamanutse kuko rwari rurimo amahoro yamanutse kuko rurimo intambara avuga ngo iwacu haba amahoro naho twebwe n'abegereye hafi iwabo turimo turahahunga tukajya za Amerika wenda tutanakiye kure ngo n'ejo bundi twarabibonye abantu bo muri Israel uburyo urubyiruko abakobwa abasore abasaza wabonye bari buzuye ku kibuga cy'indege cy'ibi bihugu by'Uburayi bari buzuye ahantu hose barimo baberekana uburyo bari gutaba bakavuga ati iwacu hatewe reka tujye gutabara aha turi mu mahanga twenda twari twaje guhaha cyangwa se kugira gute ariko reka noneho tujye none twebwe kubera iki nicyo kintu bariya babashije kwigishwamo politike fasi yo gukunda iwabo yo kumva ko nta hantu haruta iwanyu kandi ko kusina politike ni nabyo urebe nk'aha ngaha ntago niyo wakora nta burenganzira ufite nk'ubw'uwahano nta n'uburenganzira muzigera mubwira nk'ubw'imurenge ariko ibo navuga ngo ntabwo higeze habamo iryo shyaka ryo kubigisha gakondo kubigisha umumaro wo kugira iwanyu buriya umuntu umenya kurinda cyane ni uwibwe utaribwa ntabyamugora kumenya
kurinda so nkuko bari barabyirukiye mu gihugu babona ari ahantu biragirira abanywa bameze gutyo bumvaga n'isi yose ariko bimeze ariko abarimo baragenda babona agaciro ko kugira iwabo nitwe turi aha aka kanya na abari muri za Amerika ku kanya ariko se ibo iyo nzara aracyayifite ubu ngewe umuntu umwe urumva atesha imana kwitwa umunyamerika ngewe nabo njya ngayo kumva rwose ara proud avuye hano ejo bundi asose ha muri Kenya asose mu Rwanda mugende umunyamerika mugende umunya Australia iyo ntitewe ishema no kuba uruwayo ubu gaterwa ishema no kuba ngo ngugiye ngo ndumunyamerika bo barakwita impunzi y'umugongo mana uzarinda upfa utiswe umunyamerika hari akantu ejo bundi nakoze nkurikira na bya mungu akabanyamerika bitwa ngo nabakeke babazungu ba gakondo ya Amerika ibo ngo mu mateke yabo barwana intambara bafite n'idini ritemera ko umuzungu azigera areshya n'umunyafurika n'umwirabura sinzi n'icyanditswe bashingiro cyo muri Bibiliya kivuga ko bemera ko amateka yabo umwirabura agomba kuzaba umucakara w'umuzungu kugeza isi itakiriho none wowe ugasanga umuntu we nicyo cyifuza gufitiye ukamugira ukumva n'umuntu ugize inzozi zawe ukumva uramunyotewe warimo arumva ko atewe ishema no kuza kugira umucakara kugeza upfuye arumva atewe ishema no kuvuga ngo umunyafurika mwirabura twabana ariko tukabana n'umucakara wanjye none wowe rero murumva utewe ishema no kuba mugenzi we ubundi urebye bavuga ko babonye uburyo bwo kudutwara mu bucakara nka kera mbere babafataga ku ngufu banabakubita banabahambiriye wenda twagiye tubireba mu mamuvi ariko ubu hizwe sisiteme yo kubatwara mu buryo bw'ineza bonyine turabyisabira donc ntitukimeze nka kera ngo baradutwara ubu ngubu dusigaye twisabira ndetse ku buryo abenshi baba bavuga ati wampa viza nkajyayo ariko nkajya gukora ubucakara kandi mbere baradutwaraga ku ngufu ubu ni gute abanyafurika tudaca akenge ngo ibyo bintu ngewe no mu ishuri no muri history najyaga usanga ari ndi guseriramo n'abarimu ugasanga baretse kudukoroneza ku mubiri ubu badukoroneza mu bitekerezo kiriya gihe bakoronezaga umubiri bakoronezaga just kubigaragara physically ariko ubu bagiye kudukoroneza mu bitekerezo ubu aka kanya n'uzi ikinyamurenge nuzi ikinyarwanda nuzi ururimi rwabo arumva agomba kurushyira inyuma y'icyongereza arumva atewe ishema no kuvuga icyongereza n'igifaransa iki kintu yarajyaga nkibazaho cyane kubera iki umunyamerika kubera iki umwongereza uvuze ikinyarwanda iwabo umwana wavuze ikinyarwanda yamutera ibuye avuze ikinyamurenge yamutera ibuye ariko njyewe nimvuga icyongereza data aratega amaboko ngo ngo wageze kure baza mu mutwe yawe ukuntu babamanje mu mutwe ari umunyamakuru wa Mendi Mindi yaravuze ngo ibi bintu birimo birabaha aka kanya ndafashe niba ari imyaka 100 ngaye si nuko imyaka yatanze urugero ari 400 yo gutegura icyo kintu babica mu mitwe gusa kugeza ubwo bakumvisha ko ururimi rwawe ari umwanda udakwiriye no kugera uruvuga kugeza ubwo uzabireba no mu nsengero no mu bintu runaka barigisha agahita akenera n'uru bivuge mu cyongereza kugira ngo bumvikanishe ko byabaye hahe kubera iki n'ururimi rwawe ugeze aho rutsikiza kugira ngo wumvikanishe ko urwo rurimi rugeze hejuru none ni iki wabwira urubyiruko rw'abanyamurenge kugira ngo wenda dutahure ko iyo turi mu mahanga hatari iwacu kandi burya ngo imahanga harahanda niko abanyarwanda bakiri umugani ni gute rero twabwira abanyamurenge kugira ngo bamenye yuko aho turi si iwacu ahubwo tugomba gutaha iwacu icyo nabwira urwo rubyiruko rugenzi rwanjye ni ukurubwira ngo hagomba kujya habaho inama akenshi zirimo nk'amwe bakuru bacu na ba papa bagize ibyo basobanukiwe ku mateka y'iwacu cyangwa se kuri gakondo yacu icyo bamara kukibashyiramo hakazamo inyunganizi zacu kuko ibi ni bitabaho ngo habeho ibi biganiro byo kumvikanisha ubwiza bw'iwacu byo kumvikanisha umumaro wo kugira iwacu tuzacika ko ubu ngubu ninjye muri Amerika njye nkumva rwose ntewe ishema no kuba ndi umunyamerika ntashyira umunyamurenge undi agaterwa ishema no kuba ari umunyadanimarike undi agaterwa ishema
biriya bihugu ntago babajyana gutya ari impunzi ari izindi feva nta mpuhwe biriya bihugu bagiye banga kubyara umwe akabyara umwe cyangwa babiri baravuga ngo hari aramuka agikeneye kubyara ntibaze abana babyaye tubaho ubwenegihugu tubagira abacu tubakundisha ibihugu byacu n'ibiki byose babana bagende hari abo ujya wumva akakubwira ngo twabonye umwaza umwaza uzi abana bavukiye muri Amerika bangana niba haturutse y'umwe akaza ibyo se bivuze iki yaba wambwiraga ngo 90% yabo bo baraza abandi ni umwe waje abandi imico yamaze kuba iy'Abanyamerika naha muri Kenya imico yamaze kuba iy'Abanyakenya ejo rero mwe murimo muragenda abapapa bimo bagenda bazi imico twe twagiye tuvukira nk'uko bivuga ngo ni ukuvukira mu nzira abandi bagiye bavukira muri ayo mahanga turisanga muri iyo mico usanga tubaye nk'ababisiraheli mu rugo hatashye abavukiye mu nzira cyangwa se abanyamahanga benshi nabo bajya gutegeka iwacu nk'uko Israel akanyemeza nyamuneka nimuze tutahe nk'uko twabivuze ngo amahanga arahanda dutahe iwacu tujye gutura iwacu kuko ni heza n'ubundi urebye iby'iwacu nibyo byiza burya iwanyu aba ari iwanyu kandi burya itari iwanyu uba utari iwanyu buri umunyagasozi rero abasore mwese aho muri muze tugire umugambi wo kugira ngo tubashe kujya iwacu dutabare cyangwa se tujye guturayo ndetse tuhanahagirire iterambere nk'uko rero twabivuze twashatse kugira ngo tuganire hejuru y'ikintu cyitwa impano twasanze kenshi impano twasanze twebwe abasore b'abanyamurenge cyangwa se bose ari n'inkumi abantu bose dufite impano nk'iz'abandi bose dufite impano ari impano zo kuririmba turazifite ari impano zo gukina umupira turazifite ari impano n'ibindi byose turabifite ariko twagiye tugira imbogamizi yuko twagiye duhura n'ibibazo wasanga ufite impano ababyeyi bacu cyane bakagira mu ruhare rwo kugira ngo bakase za mpano zacu dufite ahubwo baduhe icyerekezo cyabo kandi nyamara hari n'ikindi cyerekezo tara cyangwa se iyo mpano Imana iba yaguhaye kugira ngo ariyo ugenderamo ni ukuvuga ngo urugero nimba wari umukinnyi bagakwiriye kugushyira mu ishuri ry'umupira w'amaguru nimba ari umuhanzi bakavuga ngo reka bagushire muri music wige music kugira ngo ube professional muri icyo kintu ariko bo barashaka ngo ujye mu ishuri ufate histoire geography mate economy ibiki byose bishire mu mutwe kandi amaherezo ugasanga byananiranye ubona ari iyihe mpamvu twebwe tutemererwa n'ababyeyi kugira ngo izo mpano zacu tubashe kuzigenderamo cyangwa se kandi gishobora kutugira umumaro impamvu ibitera ni ebyiri naguha hari imwe nk'umuco wacu gakondo indi ya kabiri ni kiriya twavuyeho cya infekti z'ubukorone noneho twebwe ubwo bikituryamyemo tudusa n'ababonye iterambere vuba kera najyaga numva ngo mu banaganizaga baruguru ngo umuntu wafatwaga nk'umuntu uri ku rwego rwo hejuru ni umuntu warase diporome uwo ngo yaravugaga mu muhana abandi bakagira gutya noneho turukaniriya setingi imwe yo kuvuga ko umuntu w'umunyamahirwe umuntu ugomba kugira icyo ageza mu muryango ngenda avuga uko ngenda mbyita ni umuntu wabaye muri ziriya gereza z'ibitekerezo ngenda nubwo mbyita ishuri ishuri ni isi yonyine ubwayo ni ishuri ubwayo ziranemera ko ari gereza z'ibitekerezo ufungirwamo ukagenerwa ibyo utekereza bakagutegeka ibyo ugomba kubika mu mutwe n'ibyo utagomba kubika bakemera ko rero umuntu uzagira icyo ageraho umuntu uzagira icyo ageza mu muryango ni uwafunzwe guhera ku myaka 12 kuzamuka ubwo agahera kuri rwa rupapuro rwa diporome rw'imyaka 12 n'izindi gereza so kuba byahiriye ni amahirwe ye it's okay ariko abo b'ibindi bihugu ubona bareba Kenya reba u Rwanda reba ahandi urabona hano muri Kenya abirirwa bakata imboga uramubona uryamanye akakubwira ngo wize masters ariko wamubaza aho ari
wahise ugaruka muri ibi ngibi igihe wari uri muri akoronezwa mu bitekerezo ufunzwe muri ya myaka yose afunzwe mu bitekerezo mu byo wakubwiraga harimo gukata imboga wapi kubera icyo waje kuzikata akubwira ko yasanze asa n'uwagiye kure y'ukuri kw'ibiho kandi akubwiye ati izi mboga zirimo ziranyinjiriza izi mboga zirampa ibi ngibi ugatekereza niba izo impano yawe yari gukata imboga iyo ikata ya myaka yose wataye muri bwa buroko bw'ibitekerezo ubugeze he niba ari uwo mukinnyi w'umupira mbese barakubwira ngo ni ibintu badushyizemo banza ugenda ufungwa iriya myaka 12 mu bitekerezo ubone kuza byibura ubone kugira ikindi kindi ukora hari uwateguye biriya bintu niwe gihe ashaka kuzigaho nka nibaza igihe kinini nkora n'ubu nkorera ubushakashatsi n'impamvu yabyo we hari impamvu yo gutegura biriya bintu hari impamvu yo gutegura ngo iriya myaka 12 n'imisago ubanza uyu mare hari aha hari uwabiteguye biriya simpuwe sinafe hari impamvu irimo kukwamburwa uburenganzira bw'ururimi rwawe irimo kukwamburwa uburenganzira bw'imico yawe si n'abanyamurenge gusa n'abandi bose hari imyambarire hari ibiki byose byaciyemo hariya ya bigatuma rero aho ngaho twebwe abanyamurenge ikibazo kigihari turazitiwe byahatari turazitiwe ushobora kuba niyo akiyumvamo impano ya komite ariko se ndayihera he urajya kuyivuga bakubwire ngo se ngo hari ikintu wageraho utagira rwa rupapuro rwitwa diporome iyo ni setinga mbere yabanje kujya mu mutwe bababwiye ko inzira yo kubaho yose yose ica muri rwa rupapuro kandi iyi si imana yari iduhaye twese nuko bagiye bakibeshya nyine bakakira ko bari abantu ba rura ruhu rumeze kuriya ibyabaturutsemo n'ibivamo bisa n'aho ari ryo zingiro ryo kubaho bakemera nk'aho ari abantu bakubwiye muri amerika ba keke bemera ko umunyafurika ngo yaremeye kuzakandamizwa n'umuzungu ibihe bye byose bakumva ko mbese nta kindi gitekerezo gishyashya gishobora kuguturukamo utigeze wumva n'undi ngo kibe hanze kigire umumaro munini kigire ubwo kumaro ngo ahubwo bagire ishyaka ryo kuvuga ati uyu wacu iki kinatekereje kuko nta mumaro cyagirira isi ukitekereza agahita akubaza ugira urupapuro rwemeza ko wafunzwe imyaka 12 mu bitekerezo uti ntarwo ngira ciceka kabukira sima wese ukavuga ati njyewe ariko ndumva nteguye filime ibi n'ibi n'ibi ugira iki kintu iki n'iki ceceka ejo bundi nawe ni ejo twabuze tuganira na kuze tuvuga kuri uriya mugabo ngo ni Jack Ma w'umushinwa yirukanywe muri Harvard n'andi makaminuza agera kurangara aratekereza avuga ngo se iwacu ntiyagiye kure iwacu ni iki kintu babura ni iki kintu mbona mu mahanga kitaba iwacu reka ngo asanga ibicuruzwa byabo cyangwa ibikorwa byabo bikorwa mu ibanga ahita afungura urubuga washakiraho ibintu by'ubushinwa ubu ngubu ni umukiriya wa gatanu ku isi ariko abashinwa se bamuyoboka ufite ibikorwa akajya kubyamuriza iwe ukeneye ibintu akabijyana hariya ariko aka kanya twebwe nk'abanyamurenge turacyakandamijwe n'icyo kintu kimwe cyo kudaha uburenganzira ibitekerezo by'umuntu byo kudaha amatwi ibitekerezo by'undi muntu bakumva ngo hari uwatekereje niba ari mukuru dufate niba ari umubyeyi akumva ngo niba bakuru bawe bicaye bakakubwira kugendera muri ibyo bakubwiye ntibakeneye ko no kukumva gato ugasanga ari ibyo ngibyo ntarajya kure hari ikindi kintu bita biremamo niba ari wa mwana udashobora kuva ku izima rya papasi ziwe ry'isezerano rye cyangwa ry'intego ye arahita bari mu mufinga agiye inside yanyu hagiye kuba mu rwango yabaye ikirara byagenze gutya na gutya ejo za nzozi ze cyangwa za papasi ze ntazigeraho azazigeraho hari umwanzi wanyu cyane kuko igihe yazijyaga ntiwamushyigikiye niba abaye insinzi muradivorushe mwese ubwo nitudashyira hamwe ngo dushyigikirane n'ibyo byose tuzagera gute mushyigikirane duhana amatwi mumuhe amahirwe gerageza icyo kintu koko mukimubuze ariko yatsinzwe mubwira ngo dore twaguhaye amahirwe y'icyo kintu watekerezaga none watsinzwe mubone kumuha andi merekezo ariko turacyabibona kugeza n'ubu kandi urabona ntitukiri ruguru turi mu mujyi twageze mu mijyi twageze mu ivire mugani w'abiwacu twagiye tubona ingero z'abantu benshi batunzwe n'impano urugero urabona nk'umuntu uririmba mbonye ibyo yigiye si byo bimutunze ubu nyine ibimutunze ni umuziki nubwo kandi atanawigiye ariko yawugiyemo ni ukuvuga ngo rero ejo bundi nigeze kumva umupasiteri avuga ngo umwana w'umushinwa ngo iyo avutse barebe cya kintu akavuka avuka yagize akora telefone bakamujyana gukora telefone undi bakamujyana gukanika ibyuma by'intuze noneho ugasanga ni injeniyeri muri ibyo bintu ni umuntu
mukuru muri ibyo bintu sibyo noneho ugasanga ari hejuru ariko twebwe umwana wacu nibamushiremo ekonomi bimwe nakubwiye histoire geography mu mutwe umwe ibyo bintu ngo azabifate urumva rero twebwe twarakoronijwe ababyeyi bacu nabango barakoronijwe ku buryo bagomba kutubwira ko ikingenzi ari ishuri ariko hari n'abana baba bafite impano pe hari abana batafite ubwenge bw'ishuri ariko ugasanga ashobora gukanika ikintu runaka ashobora gukora ikintu runaka kandi ukimujyanyemo yagikora ariko nabikora babyite ngo nuburara oya utarajya uza abana bafite impano zo gutwara amagare mu banyamurenge mu banyarwanda za turu di Rwanda zibamo awadi ugasanga arambwa ibihembo watsinzwe byibura wabaye wanyu mu masiganwa y'amagare ahaye miliyoni urasanga ababa mu masiganwa y'imodoka ababa mu masiganwa ya moto ni ukuvuga ngo ibyo byose nkatwe iwacu mu iwacu mu banyamurenge wumva ko igare ritwarwa n'utagira icyo akora wumva ko moto itwarwa n'umumotari wumva ko imodoka itwarwa n'abashoferi gusa nta bindi bitekerezo by'inyuma yaho bakeneye natekereze ngo avuge ngo murumuna wanjye yego ndabona iriya gereza y'imyaka 12 kuzamura ntago arimo arayihabwa ese ni iki kintu ahabwa ni iki kintu ahabwa ngo mushyiremo kuko buriya buri wese imana yamuremanye impano ye byanze bikunze izamubesha njya mbwira abantu ngo ntukibeshye kubwiza undi niyo wapfa mu gitondo arakomeza akabaho kuki ari wowe husa kuki azagira abo besha husa nuko ari kimurimo kigomba kuzagira isakamaro wowe ubyanze cyangwa ubikunze iyo ugize ubwenge rero ukabanza kumenya ubwenge kuko wowe udafite ububasha bwo kubeshaho umuntu cyangwa iki iga ushaka kugufa sibwo icyo waruvuze abazungu baturusha umuzungu rero umwana wakibyiruka nka kuriya karagatwaye igare yego njya ku magare njya kwigisha uko bazaritwara kugeza utwaye irushanwa ry'igihugu ka musare Messi njya nkurikirana mukuru ni umukinnyi wa mbere fana yatangiye gukina afite imyaka 5 ise ibwe aravuga ngo nditanze kuza kubera umutoza up to now se n'uwo muterankunga y'umukuragira cyane ibyo rero twebwe turacyabikene ababyeyi bacu arumva nk'umwana wanjye niba atabonye diplome arapfuye birarangiye icyo cyonyine agomba kubanza kugikora mu mutwe icyo ni kintu agomba kubanza guhanagura mu mutwe bakanagisiba iriya ni nk'urwa rupapuro rwemeza ko wemerewe kuba hanze wari ufunzwe igihe cyawe cyo gufungwa kirangiye nta kindi gisobanuro ufite kuko akenshi buriya hari umuntu nigeze gukurikirana w'umukire w'umunyamerika cyangwa itango ninde yaravuze ngo ishuri ikintu rikumarira iri risanzwe ntabwo ushobora kukugeza ku bukire bushoboka abarigeraho banyuzemo hariya ukoze ubushakashatsi usanga ari 3% kuko ntiri gutunganyiriza kugeza ku nzozi zawe kandi abo twita abakire bose akanya ni abageze mu nzozi zabo ni abari mu migambi yabo iriya ari gutunganyiriza kuba umukozi mwiza kandi ntago nzaba nkora muri business yawe ngo mpakirire gute se uzampa umushahara wa mushahara uzavamo inzu minerivare y'abana nibyo nambara birangire ugasanga umuntu yarize ashaje ari umwarimu ari inzapfa ashaje akora muri hoteli y'abandi ari inzapfa kwa nini uriya uri gukora muri hoteli yarabitekereje avuga ngo nzarwa n'imyaka 30 mpaka nubaka iki kintu kindimo wowe uraje umukozi wiwe kuki badutunganyiriza kuba bakozi baze nk'ubujye guhitiramo ngo umwana wanjye bafite igihamya cy'uko ari umukozi icyo ni ikintu ukwiriye kuba proud yacyo ngo umwana wanjye afite urupapuro rwemeza akaza w'umukozi ibyo ni byo nyine kugusetinga mu bitekerezo ukanabyakira ko umwana wawe afite urupapuro rwemeza akaza w'umukozi kugeza atakiriho aho ni wowe ubwiye kurwanya none se abiga none ntibyaba bigiye kuvuga ngo abafite diplome ntacyo zibamariye cyangwa se nabize ntacyo bibamariye noneho n'abandi ntibareke kwiga aho ni ugiye kuvuga sicyo ngicyo mvuze icyo nshatse kuvuga kwiga nakubwira ngo muri isi kuva umuntu avutse kugeza apfuye no kwiga gusa sindiyo turi kumwe kuva umuntu avutse kugeza apfuye nakubwira kandi ikintu cya mbere ni ukuba ugiye mu kintu aricyo kintu wumva gushaka uzakuramo ibyo ukuramo ubu nshobora kuvuga ngo ngiye mu ishuri papa se atarakuvuga ngo ndijyanwemo no mu rugo ndarikunze ndumva nshaka kwinda ngasobanukirwa imibare nyuma y'imibare nkazacukumburamo ibindi bintu ndumva iryo shuri ukwiriye kurishyikiramo ko ndarishaka ariko icyo ndwanya ni iki ni igihe ubona umuntu ikintu kitamurimo
ukamubwira ko ari ho ari igisubizo cy'ibintu byose. Icyo ndwanya mvuga buri gihe ni uko ishuri idafite ibisobanuro by'ubuzima bw'abantu bose. Nta gushuri ifite ubusobanuro bw'ubuzima bw'abantu bose. Ubwo bivuge rero ngo abantu ishuri rinaniye bashaka uburyo bakwerekeza muri domaine zabo. Kandi ikindi ukirinda no gutokinga rega n'abatereka nawe izo domaine ziboreramo zigapfa kubera bakuru babo, kubera imiryango bavukamo igifite mindi ikandamijwe. Ugasanga arajya no kuvuga nk'ijambo bagahita bamubwira ngo wese ko ishuri ryakunaniye. Wowe se ko utageze kuri iki? Urumva umuntu akikuzana ijambo riri negative side, nicyo gitekerezo kizura gihishe. Wumva atari n'umuntu ukwiriye kukibwira. Turi kumwe. Aho hantu utumva na cya kindi cyari kikurimo, kandi wenda uwo nguwo nawe cyari buzaherayo kigira umumaro. Kumva ntiwakimubwira. Kubera ko ahise akurwanya, ugiye gufata ijambo wenda muri mu muryango, ngo uvuge igitekerezo cyawe, ngo urusi aravuga atagira diploma. Ko atagira iki n'iki? Ku giti cyawe ngewe nk'iki ku giti cyanjye bafata nk'abanyabwenge buke. Ugahita wumva umuntu n'ubundi no kumisha igitekerezo cyawe. Wari ugiye nko gutera imbuto ku rutare utegereje ko hari kizeraho. Wari ugiye nko gufata ikigori ugajugunya ku rutare utegereze ko kizera. Uvuze kuri icyo ngicyo nibuka abantu ababyeyi bacu batarasobanukirwa cyangwa se n'ubu bamwe bakibikora bakunda gutuka abana babo, ugasanga nimba umwana akoze ikosa ntamubwiye ngo icyo kintu ni kibi ntuzongere. Ahubwo ababyeyi bacu cyane cyane bo mu bwoko bwacu bakunda guhita batukana ngo wagupfuwe, nta bwenge kigira, dore uko gisa niyo mpamvu kimeze gutyo. Ututse umwana umwaturiyo kandi burya akanwa karatura cyane. Ibyo twatura kenshi nibyo bitubaho. Akanwa karatura. Noneho koko wa mwana ukuntu bamututse ngo nta bwenge agira, nyine ugasanga n'ibintu biramunaniye kandi atari ko byakagombye kumera. Ni iki wabwira ababyeyi bakunda gutuka abana babo muri ubwo buryo? Wenda yanakoshe nubwo yaba yakosheje, kuko iyo urebye abandi mu bandi banyamahanga, iyo umwana akoshe baramukubita. Urafata akanyafu, ni ngombwa burya guhana, ukamugezaho akanyafu ukamukubita ukamubwira ati iki kintu ni kibi, iki kintu si cyiza, ugende ukireke. Ariko noneho bo baratuka amukubita mutuka ngo dore ngo ntikigira amatwi, kandi amatwi arayafite karumva, ngo ntikiza cumva, ngo ni igifu gusa ngo ni niki wababwira? Ibyo ngibyo ni ubumenyi buke ku mirerere. Ni ubumenyi buke ku mibanire no mu mitegurire y'ahazaza iyo urimo urabwira. Kuko buriya ubu mwana akoshe mu nzu ejo wenda ashobora kubwirirwa cyangwa umushyitsi akabura icyo arira kubera yasahanye. Ku nshuro ya gatatu nk'uko wari ubivuze, ukamunyuzaho ka kanyafu ariko nta mitongero mibi. Ariko iyo ishyizeho ya mitongero mibi, ijambo ntiribora. Ijambo ntiribora, ushobora kwicara ukabaho imyaka yose ariko ukajya wibuka ngo kanaka yambwiye gutya. Yanyise igifu. N'igihe ugeze ku kintu, wa muntu wenda baranabyibagiwe umwe abikubwiye, yabwiye ati se wasayidiye gutya. Direct igita kikuzamo nuko yakubwiye ko uri igipfu. Utekereza ati se ubundi igipfu cyafasha umuntu muzima? Ugasanga uranabimusubije ngo se igipfu cyafasha umuntu muzima, wowe utarasobanukiye nyine ngo wumve ko hari icyo wamurusha ukwiriye gucarenje. Ugasanga aragusubije ngo se igipfu gifasha umuntu muzima, akanabikwibutsa bigahita bifominga icyitwa urwango. Ugacaha ugacaha, kandi buriya kugira ngo tugire icyo kitugeraho ni ubumwe. Icyo numvaga rero cyaba cyiza ni ugutegura umwana mu buryo buzima. Uramwita igipfu gute ari we wamubyaye? Nta kintu gipfuye cyava mu kintu kizima. Inka ibyara inka, ihene ikabyara ihene, imbwa ikabyara imbwa. Lazima ukimubwira gutyo. Umugore umwe abanyarwanda bajyaga bakoresha ururimi rwa mu kugenura. Umukecuru umwe ngo yasohotse mu nzu asanga umusaza we ngo yicaye ku zuba, umugabo we ngo aravuga ngo ni zuba riri hano, ngo uriyame n'imbwa agahanga. Umusaza ngo nanjye ngo ndabona ryakazi, ngo utinye ko riri no gusohora imbwa akazi mu nzu.
Ariko reka nyihanaguremo kuko ndabizi ngishyize hanze nge nabacu byaba birangiye kandi wende niba ni impano cyashya itari yarigeze igera hanze ibintu byose biri hose byahozeho zimodoka se zahozeho burano wakoze indege ikagenda mu kirere yaramaze imyaka n'imyaka atekereza avuga ngo ni igipfu uyu wirirwa utekereza ko yagendera mu kirere yabaye igisiga ariko waravuga ngo never give up paka nzagera kuri kira kintu So ukamuha umwanya rero ikitarabona kibaho wowe ucyudashoboye kirashoboka ucyudatekereza kiratekerezwa ibyo byonyine ukanzukabwira ibitekerezo byawe kanzukabwira ko inyuma y'ibitekerezo byawe inyuma y'ibitekerezo bya ba data wacu hari ibindi bitekerezo bishyashya hari ibindi bishya bigisohoka kandi Imana ikirema iremera mu bantu kubitara bikubiremeyemo ntibiremere muri bakuru banjye ishobora kukindemera kitarabaho no mu isi kuba mutarabona ikintu mu isi mutarumva ikintu mu isi kigiye kunturuka mu windwanyi Kanabiri urabibona abenshi bagiye bajya kugera ahari hambo ba Yosefu n'abandi yaravugaga ibyo tekereza ugahita uba ujya ku ruhande icyo navuga rero ni uguha umwanya abana babo bakumva ibyo batekereza bakanabashyigikira buriya uzi umubyeyi agushyigikira ukagera ku kintu uzi umuryango gushyigikira ukagera ku kintu usanga abaho yiratuma imiryango ariko abakenshi usanga uzi abantu muri iyi minsi dusigaye dukenera kuvuga ko turi twenyine kumva utewe ishema no kuba wenyine nicyo ugezeho kumva cyaba icyawe ntukitirire umuryango ntumva utewe ishema n'imiryango igihe usanga abo bazungu nyine bo kuko bose bamubaye inyuma atewe ishema n'umuryango we no kuwagura aho ngaho ntarajya kure ureba mu banyamurenge hari cyangwa se no mu banyarwanda n'ahandi ushobora gusanga ntunze miliyoni 30 hari murumuna wanjye kwa data wacu ukirara hanze kubera iki icyo kintu nacyo uhita ugaruka izo efekti ziba zituruka muri background igihe natekereza kuzagera kuri za miliyoni 30 ise w'uwo mwana niwe wandwanyaga nyine w'uwo mwana niwe wansikamiraga niba mubyara wanjye mbese mu buryo karemano bw'ibyo by'imibanire bureta busiba ejo kuko nzamuca ndi imodoka igenda n'amaguru nkomeza umutima ngende ibyo rero nibyo mbabwira biba ikintu umwana wawe azasarura ngo siko mpafominze kuri reka muhe amahirwe ye byange ejo nzasigare mbwe ntero jya muri ibindi kukwihitiramo kuko bya windi wihitiyemo ntibiri gukunda cyangwa se niyo ukamubaza hari ikindi gitekereza ko cya kindi cyanze yabwira ngo nta kindi agitekereza akaba ari bwo wumuhitiramo uhitiramo umuntu ngo umuhatiremo ngo ibi twaguhitiyemo ngo ibi naguhitiyemo ngo nibyo byiza ko nini biragoye ariko kumenya gupfa kumenya umuntu
ubone ngo afitiye impano nk'abantu wenda batize nk'abasaza hari abantu usanga abagabo biwacu bariragiriye akarinda kura atarageze mu ishuri cyangwa yarakandagiye make kugira ngo azafe kumenya impano umwana afite ugasanga biragoye niyo mpamvu wenda abamuhatira wenda kwiga kuko nabahatira abantu kwiga ni bakeya n'ubundi nicyo cyonyine mbere byari bike cyane kugira ngo bamuzehe bige wasangaga basogokuru bababwira ngo muje kuragira nico ngico nta muraja ku ishuri kugira gute ni no kubaha inka wenda bikaba bigoranye wenda nk'abagiraga amahirwe ugasanga ababyeyi babo barabumva byabaga ari amahirwe noneho nabamuze nabo bagakura bashaka wenda ubwo bize nayo makeya tuyige ari kugasanga ntari kumenya ntari kundeba ngo arebe cyakintu nkunze kandi nkiri umwana ni gute bajya babasha kumenya impano y'umuntu cyangwa se y'umwana akiri muto ni gute babimenya aho ngaho tarajya kure nibahite barebera kuri abo ba mbere babo nibarebere ngo se bariya bangirwaga kujya kwiga bakaba barabihataniye ubwabo bakanabikora tutabashyigikiye ubu aka kanya se warimo aratugirira umumaro cyane ubu se warimo aradutunga aka kanya ariko biriya si byo bizahora kuri top si byo bizahora ku isoko aho tugereye aha ikiri ku isoko bamaze kuvumbura ni uko no guha umuntu umwanya we bishobora kugira umusaruro munini bitanga kera kwiga babonaga ari ibintu bidafite gahunda ugomba kuragira aho ngaho bakagushyingira ukabyara kwagura umuryango yego byari byiza bari barabikuriyemo ariko abaje mu rwanda bakiga bagiye nka za buvira n'andi bakiga apfo bakumva barakwiriye kubarwanya n'ibiki barimo barata umwanya ariko aho hatereye ibindi basanga babandi bitaba ko bari guta umwanya niho bari kubafasha abanyarwanda baravuze ngo intore y'inyamakenga ngo itora mu itongo ry'uwayihigaga so iyo wahora utubwira amakeya ukibaza se bariya ko twabarwanyaga kare bageze kuri ibi aha abangaba turi kurwanya ejo hazaza ntibazaba aribo isi zabikeneye wenda mbere ko hakenerwaga ababi b'amasomo ageze gutya ubaha iminsi igiye ikurikiye ntibagiye gukenerwa abanyempano ntibagiye gukenerwa ibitekerezo bipasona kuki uyu muntu tutamuha umwanya bakigira kuhahise ni ukuvuga ngo rero abantu bamenye impano z'abana babo kandi bareke abana bisanzure mu byo bashoboye wenda tugenda tugana ku musozo w'ibiganiro ni iki wabwira rero n'abana kugira ngo bajye babasha kuganira n'ababyeyi burya hari umwana waba ashaka ngo ahite abibwira umubyeyi ahite abyumva kandi hari uburyo bwo kuganiza umubyeyi burya umubyeyi iyo mwicaranye neza ukamwumvisha arumva hari abana ureke wenda nk'abana batoya ariko hari nk'abana baba bamaze gukura avuga ngo ngiye najya nakora ibi ngibi najya muri iyi domene najya muri ibi ni ukuvuga ngo ni iki wabwira abana mu buryo bajya baganiza ababyeyi kugira ngo babashe kubumva kuko umubyeyi kugira ngo apfe kumva biragoye ariko hari reyari tuzanira umubyeyi akumva hakaba rero n'abana baza batamenya uburyo bavuga basobanura bigatuma n'ababyeyi babangira nk'icyo navuga ku bana ubu turi mu isi isa n'aho ari iminsi ya nyuma usanga ubu nka 60% nibo bana babanye n'ababyeyi babo neza abatarababuze isaba kwenye no kwa bukwe abo bana nabo usanga se na nyina bahora mu kirere umwana no kubona minerivari intambara kuvuga ngo muri abantu azabona wicaza biragoye ariko uba afite reba ngo wa wundi duhuza neza ninde buriya niho hantu hambere bihera ntabwo tubinyura reba ahandi hawe hari inzira yoroshye ho kumenera ni muri mama ni muri papa mwicaze cyagiye kandi hari umunezero mu rugo cyagiye ari ibyishimo mugahita nyamara papa umubyeyi wanjye mwiza ibyo nahereye nkubwira ngo ururimi rworoshye ngo rumene igufwa bwewe umubyeyi mwiza dore iki kintu rwose ukimitiramo ni cyiza pe 100% ariko nakubeshye singishoboye amafaranga yawe azahatekerera igihe cyanjye kizatekerera ntacyo ngezeho ejo
nta izina ryawe rizasa naho rizimye kuzanta ku musozi sigare nta kondiho ndi ikibazo mwisi cyangwa muri rubanda kuko utampaye umwanya ngo nje muri domaine yanjye none data ye mama shoboye iki ndanabigusabye shyigikira muri iki ngiki uwo mwanya wose wari guta ushyigikira muri yabindi ushyigikire muri iki ngiki nicyo nshoboye nicyo kiri umusaruro wawe kiri umusaruro wanjye nicyo kiri umusaruro wawe nicyo kizubaka igisokuru cyawe neza nuko ushyigikira muri domaine yanjye wese waba ufite nk'iyi mpano buriya impano umuziki mu njyana ya hip hop so ikindi yo ni ubujyanama nase nk'injyana y'umuziki kuki utajya kwiga basi ngo ugende noneho ubashe no kugira kapasiti iri hejuru kuko nabonye hari bamwe wenda urugero nka kiriya gihugu nkariya mu Rwanda nabonye hari umuhanzi wa hip hop yagiye ajya mu ishuri aravuga ati ibi nubwo ndapa ariko ntago ndi mu murongo mwiza ibyo nkora simbizi reka ahubwo njye mu ishuri nige noneho nzagaruke nkora hip hop yo ifite injyana nzi ibyo nkora ifite umurongo donke nzi imirongo ngomba kugenderaho mbese muziki ta uburyo ngomba kuyigenderaho mbese donke ijwi uburyo ngomba kurimetiriza ariko kuvuga wenda urayumva impano noneho ariko impano burya irimo n'ishu no kuyiga n'amahugurwa urumva niyo nzima kuki wowe utabyiga nuvuga ngo nk'uwo nguwo uvuga gutyo hari ibintu bitiranya hari impano y'ikintu no kumva ukunze ikintu kugikunda bikagukwegera kukigira icyawe kuko ngo uburyo numvise hip hop nzayijoyininge abahanga muri hip hop kuko ni ikintu natangiye nko kuyumvamo neza nka bibiri karindwi ari nk'indirimbo za Bulldogg ndagira ngo nabaga nzi kuva bibiri karindwi n'aka kanya abahanga ba hip hop kenshi nta nubwo bajya bandika nk'uko abahanzi bandi bandika nagiye ngera mu studio kenshi zabo kuri kwirebera ntabwo bandika hip hop simeze nk'izi njyana zindi uragenda ukimushyiriramo biti byonyine ziriya ni injyana zandikwa n'abantu banyuze muri situwasiyo ziremereye cyangwa se ya akenshi 99% bandika ziriya njyana nizo abantu baba baranyuze muri situwasiyo zisa neza haremereye noneho ku buryo ushyiramo biti agahita atekereza ngo ku rukundo nakuraho iyi mirongo ku mibanire nakuraho iyi ngiyi ubuzima bwo hanze aha inama y'imyitwarire nahi ibyo byonyine impano yawe niho hantu hip hop bakubwira ngo ni nabwo buhanga bw'umuziki ihita iguha imirongo ibyo ndabyumva ariko kuko iyo nkurikiranye na hari abahanzi benshi baba hip hop kandi bakomeye nagiye nsoma amateka yabo usanga ari abantu babanje kwiga music kugira ngo anytime ashobora no kubura umuntu umuririmbira chorus wenyine akiririmbira solo akasoringa muri ya ntuze yiwe yabuze wenda umuntu ubimukorera ariko ugasanga hari undi udashobora kubikora kubera ko ijwi ryiwe ni hip hop gusa ariko niyo mpamvu nkubwira ngo ishuri hari byinshi yungura muri ya mpano yawe riraguhugura urabona nk'ubu hari benshi usanga bazi nk'umuziki ariko ugasanga nko gucuranga ariko ugasanga hari ibintu batacuranga kubera ko ni lazima agende mu ishuri agende abyige bamuhe formire yabyo si byo kandi afite impano ibi nakora ubona ari umuhanga uvuga ati uyu muntu noneho agiye mu ishuri agafata ayo mahugurwa urumva ugeze nko mu ishuri ryabyo aho batangira amahugurwa yabyo ushobora kuba ufite impano kuko utazi kugendera mu njyana utazi kujyana n'urimo uragucurangira ibyo byose hari abaguha amahugurwa ariko akenshi ugasanga sitarago zawe situwasiyo z'ubuzima bwawe ntabwo biragoye ko wabonamo iyo poromosiyo bivanye n'aya miryango tuvukamo bya bindi kwa kundi
kose twaze tuvugaho kare uravuga ngo ngiye kujya kwiririmbira hip hop yewe akavuga ataya ngayo kuyaguha najya kuyaha n'usabiriza ku muhanda ngiye ngo ujye kwishyura ngo ujye kwihugura kurimba hip hop ngiye kwishyura ngo ujye kwihugura muri ibyo ngibyo kanini ugasanga ni ikintu niyo kinakurimo uvuga ngo never give up lazima uvuga ngo nzabanza nihiringe mu nzira bizansaba byose igihe nzabonera umuhugurwa noneho nisange mu kibuga kuko nkwiriye kuba nkirimo wenda turi kugenda tugana ku musozo niki wabwira abantu bafite impano niki wabwira ababyeyi bafite abana bafite impano mu buryo bwo kugira ngo wenda babashe kubarekura cyangwa se babashe kubagirira icyizere babashyire muri za mpano zabo kuko wenda za mpano zabo zishobora kubatunga icyo nahera ku babyeyi buriya icyo aba arimo arakora aba arimo ni nko kujya gusabiriza utunze zahabu mu nzu cyangwa kujya guhingira abandi guhingira ifaranga cyangwa guhingira ibiki utunze zahabu mu nzu ukayibona nk'itagira agaciro kandi nyine igafite nakubwiye ngo umubyeyi aka kanya nta kintu kibaho urukundo hagati y'umubyeyi nk'urukundo rw'umwana w'umubyeyi ariko igihe buri wese yakoze inshingano ze niho urwo rukundo ruba tumace ugasanga buri wese akeneye kuba yakora kopi yarwo rero wa mubyeyi we uramutse uwo mwana umushyigikiye muri icyo kintu kiba atekereza akakigeraho none akigejweho n'umubyeyi we akigejejweho n'umuntu we abaha kwirahira kuko murimo muranga kubikora reba nk'abayago niba ari bande bari nk'urafashe Vestina na Dorcas reba uriya ufashe wa mwana w'impumyi niyo Bosco mu mateka ye uriya ahita amuhindura se ugasanga uri se wamubyaye yego ariko ukwiriye guceceka muri we akumva ukwiriye guceceka kuruta wa wundi wazamuye iki murimo uri mukuru we uri mubyara we uri amaraso ye ariko ukwiriye guceceka imbere y'uwamubonye imiki murimo so rero ugasanga umunyagasozi aje gusarura iwawe ntibirabwiraga yazaho biraje undi arinje mu gasozi ayikuyemo ayijyanye hanze ariya ayikiriyeho ariya we zahabu mba nk'ababyeyi rero ni muri mu bihombo binini kuba mutsikiza ibyanyu mukabitanga ubutaka kandi ari byo hari abazabatanga kubibona babisarure barya imbuto z'ibyo mwateye nk'abana urubyiruko abana bafite impano warumbaje ngo bafite impano ubona icyo wababwira ku mpano zabo abana bafite impano icyo nababwira ni ijambo rivuga ngo never give up ntimuzave ku izima ngo nuko ubona abantu bose bakubwiye ngo ibyo ntibikunda ukwiriye kwiga niba bikurimo joininga nabyo ni byiza ubifatanyije n'ibyo ngibyo ariko niyo mpamvu bitakurimo umutima uhanze hariya hatana kuko baribona b'insinzi bose batsinze abenshi bajya kubwira ngo iyi nsinzi ubonye yari iy'ijana inshuro 99 nari naratsinzwe ariko insinzi ubonye yanjye yari iy'ijana icyo nabwira ni uguhatana kugeza bageze mu nzira zose bizabasaba harimo kukwigisha ababyeyi harimo ko kureba niba ari uburirimbyi kureba ababikurushamo muri iyo njyana urimo ukagenda ubajoyininga ukababaza se ni gute aha hantu muhagenda kuko buriya akenshi twigira ku birenge by'abatubanjirije niba ubona impano ufite rusange ari isanzwe ikorwa joyininga bayikubanjirijemo habe nubwo abo mu rugo niba bakumva ni amahirwe ijana kuri indi niyo batakumva hano hanze haracyari abandi bo bamaze gusobanukirwa ibyo bintu ibyo ari byo gerageza uburyo ubageraho akanyuma wenda hari uwigeze akubwira ko hari umukomedi musa abantu benshi wenda umuntu akubonye ahita avuga ngo uyu ni umuntu murasa wo mu gihugu cy'u Rwanda bamwita ngo ni Nyakso uwo muhungu abantu benshi bajya bakunda kumbwira ko agira umugisha wo gusa nanjye abantu benshi bajya bambwira ko yagira umugisha wo kuba yasa nanjye cyane ni wewe musa cyangwa usa nawe wewe yagize umugisha wo gusa nanjye reka nibyo no ku ishuri abana ni ryo zina ababisi bari bukuri cyane Jonathan TV show bashishikariza no kuza gukora subscribe baba ari byiza byinshi bakomeza kureba abenshi tweza turakome barabizi ni ryo zina narinzweho mu kigo ngiye n'izina ryanjye benshi naryo bamubagaraga abo twakinanaga umupira
uno ku muntu yajeze amaze kuba nk'iki ah niryo zina nabaganzwe mu kibuga ahantu henshi kabisa na ibyo byo se gitangaza najye ahantu abantu bigeze kunyitiranya n'umuntu twiganye si muvuze icyo gihe twari tukinanutse twembe noneho nabavuye ku ishuri ko nawe yahize ndi muri gare ya Kayonza agahita baza ngo runaka bakanyuzuraho ngo runaka ngahita nambara rinete nanjye nkikaruma kabereka yuko kuko noneho nabaga nisanze n'ibintu by'urwenya mu ishuri bagahita bankompara nayo ko nabaga ndi nk'umwishu nta rungu ntake nakomparwa nayo muri ubwo buryo aya kabisa murasana nyakse wenda n'abantu bose bakubona babona ko musa kabisa rero muvandi reka dusoze kino kiganiro kandi tugushimira yuko wabashe kwitabira buno tumire bwacyo kugira ngo uze tuganize utange inama kuri channel ya Jonathan TV show nk'uko wabivuze wenda bataramenyera ino channel ya Jonathan TV show cyangwa se ari ubwa mbere ugiye kuyibona nk'uko umuvandimwe yabivuze turagusaba gukanda subscribe ukora na share na like kugira ngo ubashe kutuzamura ahubwo ukanatanga n'ibyifuzo byawe muri comment kuko abanyakuru bacu baba baratubanjije mu kibuga ibi ngibi uvugiye aha cyangwa mvugiye aha hari abari bubyumva bafite ibyifuzo nk'ibyanjye bakabasha kugira icyo bagera utanga comment kuvuga ngo mutaha muzatuganire kuri iki kintu ndabona ari cyiza cyadufasha hari aho uri ufite impano wadutumaho Jonathan TV show twakwitaba tukaganiriza ukagira icyo ugera ugeza ku bandi yego sana rero bakunzi ba Jonathan TV show nk'uko mwabibonye n'ubundi ikiganiro twabazaniye buri muntu aze kukireba akirangize kiraza kugira icyo cyamwungura no kumufasha rero ikiganiro cyacu nakagaruka tuzongera dusubire ubutaha murabeho amahoro y'Imana bane namwe Sure. Yes.